Turabasuhuje nanone kandi inshuti bakunzi ba NGO TV tubahaye n'ikaze mu biganiro byacu bitandukanye n'ukajya ucikwa n'amakuru tukugezaho menshi agiye atandukanye yaba muri domaine zitandukanye siporo, politike, ubuzima bw'abaturage n'ibindi bitandukanye. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku mupira w'amaguru, turaganira n'umusore Eric Irahamye, n'umusore benshi bamenye muri Sekafa y'abatarengeje imyaka 15 yabereye mu gihugu cya Eritrea, icyo gihe abasha no gutsinda ibitego byinshi aza ku mwanya wa kabiri mu batsinze ibitego byinshi. Turaganira nawe, n'umwana uvuka i Nyagatare, n'umwana wakuriye muri centre ya Nyagatare aho benshi bazi nko kwa Angroma. Uyu munsi turaganira nawe mu kiganiro cyacu cya NGO TV. Tubibutse gukora subscribe kandi no gukunda ibyo tubagezaho. Eric, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Meze neza? Meze neza nta kibazo. Maze gukora imyitozo yawe ku giti cyawe? Yego, maze gukora imyitozo. Eric, maze kubivuga wabashe gukina Sekafa, wenda naho turaza kuhagera. Ahubwo tubwire, winjiye mu mpira gute, uvuka hehe, ufite imyaka ingahe, ufite amashuri angana iki, wisanze mu mpira w'amaguru gute? Murakoze cyane. Abona ni urugendo rwa rutoroshye gukina umupira. Mbo natangiye nkiri umwana mutoya, nabaga kwa mukecuru wanjye Kibungo. Abona iyo mukiri abana amutegekwa n'iwanyu, udashobora kwifatira ukavuga ati nkunda iki, kanyigiyemo anakinaga n'abana ku muhanda bisanzwe mwikinira gutyo. Nibwo twaje kwimukira mu karere ka Nyagatare. Hari haryari ari mu mwaka wa 2010. Ubwo naje nyine numva kumenyera n'ibiki, naje kuza ngera ku kibuga nkabona abandi bana barakina, nkabona baritoza, bafite ababashyigikiye ababatoza. Ngiye nabyo ibyo nari nzi, nakiniraga ku muhanda bisanzwe. Ubwo naje kwegera umubyeyi wanjye ndavuga se aho kujya nirirwa aha ngaha, wajya ukavugana n'abantu nabonye hariya, nanjye nkajya agenda nkakina nk'abandi. Aho nibwo naje nko mu mwaka wa 2013 ko natangiye kwitoza muri centre ya Nyagatare. Bo akenshi natangiye ndi umuzamu, angira ndi umuzamu nikoca ni bubizi cyane nari umuzamu. Gusa rimwe aza kumbwira ati urafata neza nibyo, ariko ntabwo uzagira taye y'abazamu. Ambwira ati bibaye byiza wajya imbere ukagerageza kubera ko byakunda. Naragiye nyine imbere kumva kuva mu izamu kukina imbere ntabwo byari byoroshye. Binsaba ikindi gihe cyo gufata kwitoza, gusa nza kubikora. Gusa ndashimira umutoza wanjye, we waneraga kuraje. Umwe na mwe arambwira ati wowe ndakubonamo umukinnyi kandi uzabikora. Nanjye umwe na mwe nkavuga ati nkomeza gukora, mvuga ati ibyo wenda umutoza wanjye mbonamo bizabimo. Naje gukora nkakomeza nkakora. Ubona twakoreraga kuri kiriya kibuga cy'amabati, nta kipe naho twagiraga, tukajya dukya mu maselekisiyo tugatsindwa. Ibintu bya selekisiyo urabizi, igihe umuntu abyuka nabi amahirwe nawe ntuyabone, tugatsindwa gutyo. Bo nibwo nyiga, nibwo naje kujya segonderi. Na urumva mu maselekisiyo twakoraga naje kumenyana na Sami, ni umuyobozi ushinzwe umupira w'amaguru mu ntara y'Iburasirazuba uhagarariye Ferwafa. Nibwo umwaka wa 2019 haje kuba selekisiyo nasiyonali, habaho gutoranya ibigo bizakinirwamo amashampiyona kugira ngo abana babe bari ahantu hamwe. Nibwo umutoza yaje kumbwira ati ngwino ujye i Kayonza ku kigo cyatoranyijwe na Ferwafa kizakina amarushanwa, uzi ukine wenda wagira amahirwe. Nibwo naje kujyayo ku ishuri, birankundira ndakina neza biragenda. Ikigo cyacu gitwara igikombe ku rwego rw'intara, haza kubaho selekisiyo y'abana bagira Rubavu, urumva n'abana benshi ku rwego rw'igihugu. Mu ntara batoranyamo abana 25, mbonekamo ndagenda ndakina nkajya mbanza n'i Rubavu, haza kubaho selekisiyo tuza kujya i Kigali. Ubu twagiye turi abana benshi, urumva abana 70 twatangiye bashakamo abana 20, urumva ntabwo byari byoroshye. Abana 70 mu gihugu hose, urumva n'abantu babazi umupira. Gusa ntabwo nacitse intege, narakomeje ndakora. Urumva nta n'undi mwana nari naravanye nawe inaha ngo wenda yajya mfasha n'iki. Urumva ni njye wimenyaga ibintu byose. Guca rimwe na rimwe twaravuganaga nkamubwira bimeze gutya. Hari igihe rimwe na rimwe nazaga kuri lisite nyuma nkavuga ati none ubutaha ni njye uri buvemo pe.
gusa akambwira ati komeza ukore kuraje nkumba amahirwe araya uzagenda. Twaje gukora selection za nyuma ntabwo nzazibagirwa, twari Nyamirambo twari bugende iryo joro tuza gukora selection, tuza gukora imyitozo ariko bari buvanemo abandi bana bane. Urumva ntabwo nabanzagamo ntabwo nakinaga mu ikipe ya kabiri, nzi ko n'ubundi ndi butahe. N'ubundi ubwo bagiye gukora tugiye gukina deka, umutoza ngirira icyizere mbanzamo mu ikipe ya kabiri. Umutoza ari nde? Umutoza ari Rwasamanzi, umutoza wungirije ari Gatera Musa. Ubwo ndakina nitwara neza birangira banshyize no mu ikipe ya mbere, birangira ngiye gutyo birangira mbanza match ya mbere nakinye nitwara neza ntsinda hat-trick. Kuva ubwo match na gane ikipe bo match ya mbere twakinye na Sudan. Mwari muri Sekafa cyangwa mwari? Twari muri Sekafa. Wahise wihuta ugera muri Sekafa none tubwire, umaze kuba selectionne mu ikipe y'igihugu, waje uvuye Nyagatare uri wenyine, nta muntu mwari muziranye aho ngaho, wari no mu ikipe ya kabiri ubashije kuba selectionne ku giti cyawe Eric, wiyumvishe guturyamye mu mutima wawe? Urumva ni ibyishimo cyane, urumva ngiye badufata nta nubwo twigeze tusa nk'abaryama kuko twari bugende ninjoro, urumva twagiye mu bintu byinshi ntago waryama. Urumva ni ibyishimo, narishimye mpamagara koca ambwira ati natsinze nzagenda, ambwira ati kuraje tabona watsinze gusa ngo ugende wicare utuze cyangwa ni ugukina kwitwara neza. Hagenda abikora nitwara neza magarira igihugu cyanjye neza. Hanyuma mubashije kuba selectionne mugiye kurira indege, tubwiye kuri urwo rugendo bwari bwa mbere wenda ugiye kurira indege Eric wiberega Nyagatare, abantu benshi bazi ko Nyagatare abantu baho bikundira ubworozi, ugiye kurira utemikire ugeze ku kibuga cy'indege, wowe tuganirize ku kibuga cy'indege byagenze bite, wabonaga ibintu ari bishya byari bimeze bite ku kibuga cy'indege kurinda mugeze muri Sudan? Urumva ni inkuru ndende. Urumva bwari ubwa mbere, kandi n'ubwa mbere nekeza ngeze mu kibuga cy'indege bwari ubwa mbere. Urumva ibintu byose biba ari bishya, kubona ugiye kugenda mu ndege urumva nawe ubwawe uri no kurora tutarabyakira neza. Urumva gusa ntabwo hagiye mbona ibintu byose biba ari bishyashya. Byagenze bite? Tubwire uti twinjiye mu ndege. Urabona twaragiye nkabona urabona ku kibuga cy'indege uragenda hari imodoka ibanza kubatwara ku ndege n'iki reka nta n'ibyo kugenda n'amaguru. Urumva turagenda tujya mu ndege, wumva numvaga mbese mu ndege ari nk'iyindi singiyemo, wumvaga bitabaho cyane. Wicaramo ntabwo ugize ubwoba? Ntabwo bwabura. Byagize bite? Wumvaga ufite nk'ikintu ku mutima? Nanone ni ikintu uba wumva ushaka ariko nanone ntabwo bikuraho ko ugira ubwoba. Ubwoba buraza ariko ubundi bikarangira ukabyishimira, nta n'ubwo ubwoba ubuha umwanya cyane. Ibyo kurya byo mu ndege hari bamwe ngo barwara mu nda abandi bikabananira, wowe ibyo kurya byaraje uririra? Ngewe ibyo kurya urumva mu ndege ntabwo wenda akenshi nyine abenshi twebwe nk'atwe bavuga ngo twaturutse Nyagatare kumva ngo ni aborozi na mata ni ibintu nk'ibyo. Kumasa amata? Urumva mu ndege ibintu byabo byose nyine ni igisirimu ariko nyine akareka ntabwo bikuraho ko ugomba kubirya nyine nakundi, gusa nyine biba bitandukanye n'ibyo wari usanzwe uzi, ubona ibintu byose ari bishya kuri wowe. Hanyuma mugeze muri Eritrea match ya mbere mukinnyi na Sudani ubashije gutsinda ibitego bitatu. Inkuru zavugwaga i Kigali yari Eric umusore w'umunyarwanda w'Inyagatare ubashije gutsinda hat-trick, ibitari binamenyerewe cyane mu ikipe y'igihugu Amavubi, yaba inkuru yaba intoya, wowe mu mutima wawe Eric wumva gumeze ute? Ngewe ubundi byatangiye urabona nagiye nyine kuri wing gusa twagezeyo nakinye igice cya mbere nyina ku mwanya wanjye nyina 11 gusa biza kuba ngombwa ko umutoza mpindura, arambwira ati noneho nyinira nk'umwataka ndakina nyina mu gice cya kabiri tsinda igitego cya mbere. Umva kuba bwa mbere wambaye umwenda w'ikipe y'igihugu bwa mbere ugahita uyitsindira igitego ari we wa mbere, numva ni ibintu bikomeye cyane. Gusa nyamara gutsinda igitego cya mbere numvise ko byose bishoboka noneho ubwoba burashira, numva ko
mfite gukora n'ibirenze ibyo ngibyo ndakomeza ndakora nsindi cya kabiri nyuma gutsinda cya kabiri none numvise nshaka ko kwandika amateka nkumva ko natsinda n'icya gatatu haje kugira amahirwe mfashamo n'abagenzi banjye nza kubigeraho urumva n'ibyishimo cyane baguhaye baro nk'umuntu watsinze hat-trick ko atahana baro eh cyane barayemaye iyo baro se burayifite mu rugo cyangwa byagenze bite by'iyo baro urumva baro ni ibintu biba bigoye naraje urumva hari abana nakeneraga nabo muri santire naraje nyishyira muri santire n'abandi n'abahungu bajya bakora eh muri santire hano Nyagatare ntiwayanditseho siti wende iyi ni baro natsi ntabwo wayanditseho warayitanze gusa ntabwo baro nyine urumva amateka wayanditse ikindi ni ugufasha na bagenzi be kugira ngo bazabashe kugera nawe aho wageze kandi ntago nacitse intege cyo kuvuga ngo nanditse amateka birarangiye ndacyakora nshaka kuzagera no ku bindi birenze ibyo nakoze hanyuma muri yose kafa harya watsinze ibitego bingahe Eric natsinze ibitego birindwi uwa mbere yaratsinze ibitego icumi mugarutse rero Kigali ubu ngubu ubuzima bumeze bute ufite ekipe nubwo hari icyorezo cya covid 19 wenda wo tusanze ugikora imyitozo nta ekipe irakurambagiza bo urebye tuvayo tumva nk'umuntu witwaye neza ntabwo bibura gusa ntabwo nyine ngiye nese nihutira mu bintu by'amakipe cyane ko nari nkiri kwiga mbona nshaka gukomeza kwiga mu bintu by'amakipe mba mbiretse gusa n'ubu ngubu njye hari abo tuvugana amakipe y'abahari ariko ntabwo nyine urumva ishuri ni ryo rya mbere gusa nanone na kariyeri yawe ikagufasha mba urebye ikipe nyine turavugana nyinshi nyine uba wumva ko ari uko kwigabira babigukorera ari uko gukina nabyo ukabibona gusa ntabwo nyine wavuga ngo ufite ikipe utarasinya ubwo bisaba nyine kuba warasinya ko ikipe zo zirahari tuvugana Eric hari umuyobozi umwe mu bayobozi bakuru b'igihugu bigize wenda babakira cyangwa babaganiriza muri kampu y'ikipe y'igihugu Amavubi yego perezida wa Ferwafa urumva tuvayo twakoranye inama nawe tubwira ati warakoze mwaduhagarariye neza urumva ni ibintu biba bikomeye gufata idarapo ry'igihugu byari ibintu bigoye cyane harya mwabaye mwakangaye muri iyo sekafu twabaye ba gatatu hanyuma Eric wenda dusoza intumbero yawe noneho ni iyihe nka Eric twakubonye muri sekafa tubona izina ryawe riravuzwe cyane twitega iki kuri Eric wo mu myaka iri imbere murakoze cyane intumbero yanjye ni ugukomeza gukora gukomeza gutera imbere mu buryo bwose yaba mu gukina muri kariyeri yanjye yaba mu mashuri gukomeza kwitwara neza kandi nkazagera kure birenze aho nageze icyo nifuza ni inde mukinnyi w'icyitegererezo kuri wowe Eric yaba mu Rwanda mu karere cyangwa i Burayi mu Rwanda umukinnyi mboneraho nkumva kuri njye ndamukunda ni Jacques Tuyisenge umukinnyi nkunda mu Rwanda hanze y'u Rwanda hanze y'u Rwanda mfana Robert Lewandowski Lewandowski uri muri Bayern harabambwiye ngo nguru umukunzi w'imboga cyane mu byo kurya ukunda gucyakura ni iki kikunjohe inyama cyane nibyo biribwa byawe oya nyine ni uwango nyine ikintu nkunda kuri njyewe ni inyama ujya ukurikirana umuziki nyarwanda cyangwa se wo hanze gake umuririmbyi wawe Eric ninde ibintu byo kuririmba kenshi nyine ndabyumva ariko ntabwo nyine mbiha umwanya nk'uko mu mwanya iby'umupira w'amaguru ntabwo nkunda kubireba ntabwo nareba indirimbo nzi ko hari match ariko hari abaririmbyi ujya wumva wenda nk'ubu mu Rwanda umuririmbyi wumva agezweho ninde ntabwo bikurikira cyane ntabwo ndabyumva gutyo biraba gusa ariko ntabwo ngira mvuge ngo uyu nguyu ndamuha umwanya wanjye wo kumutekereza ngo numve namukunze gusa ndabyumva gutyo gusa reka dusoza ahangaha wenda uze kugira inama bagenzi bawe bakiri batoya ariko nawe utubwire hari abakinnyi twabonye babyutse gutya nkawe bakina n'ikipe y'igihugu ntoya ariko bagira gutya barazimira uratubwira wenda amasomo wakuye kuri abo bakinnyi ariko n'inama ushobora kugira abajene bagenzi bawe
mbo urumva mu buzima ubundi na akazi umuntu yakora ngo abure imbogamizi cyangwa se abure ibimuca intege kuzi by'ingenzi ikintu gituma ukomeza gukora burya bamwe baguca intege nibo batuma ukora cyane ugereye kudacika intege nicyo kintu cya mbere abenshi bagiye babireka nuko nyine bacitse intege gusa tukomeza gukora urumva ushobora kuvayo n'ubona iyo kipe n'ubona iyo myitozo wenda wifuzaga ukabona usubiye hasi ukumva ucitse intege gusa urakomeza ugakora ibyo bajya bavuga ngo ujye gusimbuka abanza gusubira inyuma kugira ngo ugere kure nyine bigusaba kongera gusubira inyuma kugira ngo uzamuke neza icyo nyine nabasaba ni ukudacika intege bagakomeza bagakora kuri wowe noneho kuba wabonye babyirutse neza ariko bikanga nta masomo bakuyeho bo nyine nange ikintu njya nganira nabo bati twebwe nyine twacitse intege mu buryo gutya na gutya abantu baducaga intege ukumva nawe birarangiye gusa nyine icyo nabigiyeho ni ukudacika intege nkumva ko ngomeza ngomba gukomeza gukora kuko mfite icyo nifuza kugeraho n'icyifuzo cy'umuntu nicyo gituma akomeza gukora wewe ndashobora kuba yumva ko yazaga gukina yishimisha ari ibintu biraho gusa ngiye numvaga ko ngomba kuzabigira ibintu byanjye nkabikunda ejo n'ejo nibikangirira akamaro niyo mpamvu ngiye nabigiyeho gukomeza gukora sincike intege Eric dusoza nk'ibintu bibiri by'ingenzi utazibagirwa kugeza ubu ngubu nubwo ukiri mutoya muri kariyeri yawe ibintu bibiri ushobora kutazibagirwa uryama ukavuga uti ibi bintu ndabyibuka zino ibintu manazivuka ni nk'ibiki ibintu bibiri numva nashobora kuzibagirwa ni ubwa mbere nambaye umwenda w'igihugu kwambara umwenda w'igihugu ni ibintu bigoye cyane abana mu Rwanda nta makipe menshi ahari gusa kugira ngo ukinire ikipe y'igihugu ni ibintu biba bigoye cyane ikindi kintu nashobora kuzibagirwa ni ubwa mbere ntsinda igitego nkinira ikipe y'igihugu Eric wakoze cyane kuganira natwe rero kandi kuraje ukomeza ushyiremo imbaraga kandi Imana izagufasha yego murakoze cyane namwe ni umukinnyi wakiniye ikipe y'igihugu Amavubi yabaterengeje imyaka 15 muri Eritrea abasha gutsinda ibitego 7 muri iyo sekafa yabaye abasha no guhesha ikipe y'igihugu Amavubi umwanya wa gatatu ni umusore ukiri mutoya wiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye ugifite inyota ndetse n'intumbero yo gukina amakipe agiye atandukanye turabashimiye mwese mwadukurikiye kuri NGO TV tubibutse gukora subscribe kugira ngo mujye mutanga abandi amakuru y'imikino turabashimiye Me.